Icyerekezo TV, inkuru zicukumbuye kandi zinogeye amatwi. Muraho. Okay. Nishimiye kubakira uyu munsi mu kiganiro kijyana kiri muri gahunda yo kwizihiza isabukuru y'imyaka 15 y'ingoma nshya. Ibiganiro biravuga kuri umuco, uburinganire n'iterambere. So I'm really happy to welcome you all here for the kicking of the 15th anniversary of Ingoma Nshya. And we are going to have a short talk on the theme culture, gender and development. Et je suis très heureuse d'être là ce matin. Et la plupart du temps quand je suis contente, tiens, je parle français. Donc nous allons commencer, je ne sais pas où, avec Gatete qui va nous rejoindre dans un moment. Ah bon? Oui, et merci d'avoir accepté notre invitation. Vraiment, nous sommes... le public est fait essentiellement d'Ingoma Nshya, les premières femmes tambourinaires et puis les enfants que nous formons depuis une année. Et nous avons aussi des invités qui nous viennent du Congo, qui vont nous rejoindre pour les ateliers et les performances ce soir. Donc, bienvenue à tous. So, je vais commencer avec toi, Albert, puisque tu es à côté de nous. Quel est... je ne sais pas si tu connais le travail d'Ingoma Nshya depuis un bon bout de temps ou pas. Et quel est ton sentiment par rapport à ce travail? On répond en quelle langue? Est-ce qu'il y a des sous-titres? Non, il n'y a pas de sous-titres. Donc en français, en anglais, tiens, Rwanda. Bon, puisque personne dit quelque chose, je vais continuer par politesse de réponse. Premièrement, bon anniversaire. Et bravo d'avoir continué, parce que autant on vient d'une culture où justement, dès le départ, on dit que Gihanga yahanze inka n'ingoma. Tiens-quoi, ingoma dans notre langue n'est pas simplement ceci. Ça, c'est le symbole. Et ce symbole n'est pas non plus uniquement ce qu'on croit dans Uomugani wa Gihanga. C'est aussi ce que vous faites. Mais autant nous avons une culture qui est très, très ancienne et très ancrée dans les Rwandais et nos frères burundais, puisque nous partageons pratiquement tellement de choses en commun. Muri Ngoma, Ali Ngoma, l'administration et donc la gestion d'une nation, autant que ce soit le côté culturel, artistique. Mais à Karusho, comme on dit, là où vous autres, avec I have pas simplement a dream, mais a drum, là où vous avez rajouté quelque chose, c'est de l'inédit. Parce que même au Burundi, je sais que ça a été une discussion il y a très récemment, d'avoir le genre féminin se mettre au tambour. Alors, tout ça, j'ai fait une introduction, mais c'est pour dire qu'il y a deux choses qui me tiennent à cœur personnellement. Premièrement, mu Rwanda, il y a un problème vis-à-vis de la culture.
enfin, comme partout. Mais je veux dire, au Rwanda, on ressent notre culture tellement forte que mon problème que j'ai, c'est que les gens ne se rendent pas compte de l'aliénation qu'ils ont même vis-à-vis de leur propre culture. Il y a des aliénations qui nous imposent des choses qu'on ne voudrait pas, mais il y a d'autres aliénations qui peut-être nous aident aussi à continuer la culture. Alors, la question que je me pose, kera mu mico yacu ingoma, avant qu'il y ait l'église dans les collines, ingoma zaravuzaga uko umwami yaramutsaga, uko umwami yagize gutya ingoma, uko habaga ibintu bikomeye ingoma, kandi zose ziri imirisho itandukanye. Et maintenant, il n'y a plus. Tubona abadepite bacu n'abandi bose barahira, abantu bakaza cyangwa tugatasha indege nshyashya yaje muri Rwanda, tukabona intore n'abakobwa babyina, ariko za ngoma zaratakaye, ntazo nibona. Bikanera impungenge rero ko n'izo ngoma n'iyo mirisho ahari dushobora kuzatakara. Ariko tugize Imana, mwebwe you have a drum, you have a dream. So là il y a quelque chose, parce que en même temps notre culture avait par la nature même de la société des Banu Monu. Ati Giraso Soni Soko ni Soko, akaba ari kumwe na nyoko, akaba koyi, iyo ko ibago parce que aba umugore noneho, kandi nta rugo nta mugore. Ni kuriya biri bifatanye byose, isoko nyoko yamukoye aba umugore kugira ngo agire urugo goko. Ariko rero byatumye uko abanyarwanda n'abarundi babonaga abategarugori, umugore c'était lui préserver ibintu byaba bimuremereye ku mubiri. Et tout ce qui est en fait, nk'abakobwa barabyina ntabwo bahamiriza no kuvuza ingoma. Rero pendant mu gihe cya kera umvaga ko nta mugore wavuza ingoma kugira ngo agume wa wundi, ntabwo byari kumwangira, kuko niba tugira umwihariko abarundi n'abanyarwanda, nuko ya ngoma ntabwo yimikwaga ari imwe gusa, iteka zigenda ari ebyiri, hari umwami n'umugabekazi. Donc mon mico, ce n'est pas une question de yo gutsindagira umugore, oya, apana mu bana b'abantu none ntabwo byabaye. Ariko kubona yavuze ingoma akora izo effort physique zose, et surtout que mu Kinyarwanda umuco wacu, notre culture, elle est basée, un des piliers de notre culture, c'est l'esthétisme. L'esthétisme no kuba beza, niba muri beza mubikesha abakurambere banyu kuko baribumbye uko musa, ni kuriya bashaka ko muzasa, babonaga ko mugomba kuba beza kandi muri bo. Ariko ntabwo bigize batekereza ko abakobwa
bashobora kuba bavuza ingoma. So ibyo mwakoze ni akarusho. Cya mbere ni uko nibura nzi ko niba dushaka ya mirisho igenda itakara dufite isoko aho twayikura, ariko nanone turi kumwe kuko ndibaza ko hari abantu bibarenga bibaza ko harimo ikibazo, ntabwo biramenyekana neza, ntabwo biragaragara neza kugira ngo abantu babone ko hashobora no kuba itorero ry'abakobwa bavuza ingoma. Donc ni akarusho ndabibonye. Ibyo ari byo byose ntabwo muri moindre kabisa. Ingoma nagiye numva namwe imirisho ndabona muyizi. So ngiye reka nsoze nongeye mbabwira ni happy birthday, bon anniversaire, kandi muzakomeza. Thank you, Albert. I want to talk to the men here before the lady take on. Gatete. Yes, I am. Gatete, do you think most of the time they tell us that we are perverting the Rwandan culture? There is an identity that we have to preserve as it is. And I think that maybe we are making the Rwandan culture more women sensitive. What do you think about that? ntabwo ari byo, ntabwo umuco wabuzaga abantu ibintu, ngo dufite umuco wo kubuza, dufite umuco w'itenenebra, ni umuco wo guha kongera imbaraga. Kandi muri ingoma nubwo mu cyongereza mvuga ngo I have a drum, ingoma y'u Rwanda uko nyizi ntabwo ari a drum. A drum is a drum. Ingoma ngo ku ngoma ya kanaka no ku ngoma ya kanaka. When you say I have a drum in Kinyarwanda you mean I have a country. Mfite ingoma, j'ai une base, mfite imbaraga, mfite ubushobozi. Kuko ingoma niyo yabimburiraga ibikorwa byose. N'ibindi mukuru wanjye yavuze ni ibyo nyine. Ingoma buriya zivuga, niyo mpamvu ujya mu makwe ugasanga abantu baje mu bukwe bahise bacuranga ingoma yo kuvuga ngo abantu batahe, kwibaza impamvu, kubera ko batazi ingoma iyo ariyo nayo itandukanye. Hari umwanditsi w'umunyarwandakazi witwa Scholastique Mukasonga yanditse igitabo cyitwa Cœur Tambour, avuga ku ngoma za Kinyarwanda zitwaga originali, hari ingoma nyinshi z'ubwoko bwinshi, kandi ntabwo wari ubonetse wese wacuranga ingoma ibonetse yose. Nicyo nacyo tugomba kuvuza ingoma ni umuhango, ntabwo uza ku ngoma ngo uyivuze. Hari uburyo ugomba kuvuza, hari ugomba kuvuza avuza iyihe akareka iyihe. Ikindi ni uko ntabwo abantu bavuga umuco, buriya hari ikintu kimwe gitangaje, ni uko umuco nyarwanda uko wari uteye, haje kiliziya, noneho kiliziya ishyiraho ibyayo, birangije byitwa umuco, noneho wakora ibitandukanye na kiliziya bakavuga ngo wica umuco. Ntabwo ari umuco. Ntabwo umuco nyarwanda wari umuco wo guheza, kuvuga ngo ibi ngibi ni byiza, niba ari byiza ngo wowe ntubikore. Abakobwa murabizi umugani wa Ndabaga, umukobwa wagiye ku rugamba wari uzi kumasha, wari uzi gusimbuka ikiramende, wari uzi, ntawamubujije. Hari abantu bashinzwe gukora ibintu, ariko n'undi wese bashakaga kubikora ntawamubuza. Umuco wacu ntigeze ubuza umuntu ikintu keretse kirazira. Habaga kirazira za Kinyarwanda arizo kudatatira igihango, ni ukuvuga kudahemukira u Rwanda, no kudatatira igihango, no kutagambanira u Rwanda. Nizo kirazira zari hari. Niba umuntu mwarumvikanye, mwaramwanye, mwarasezeranye ibintu, ntabwo ugomba kubinyuraho uko mwabyumvikanye. Ibyo nibyo bibujije. Nakuvuga ngo hari umukobwa hariya uzi kuvuza ingoma neza, ngo umuco uramubwira ngo ntuyivuze. Abanyarwanda ntabwo ariko bateye, ntabwo ari abantu babuza abantu ibintu, ahubwo birabashimisha. Yaba ari kera buriya uko njye mbibona, yaba ari kera mutangiye kuvuza ingoma, hari kuba haje abantu benshi kubareba bakaba bayishimira, n'umwami akabagabira. Hari abakobwa basigaye bavuza ingoma kandi bazivuza neza. Ikibazo nuko mukuru wanjye abivuze, ikibazo nuko muzivuza muti. Dufite
umuco wo gukora ibintu binoze kandi bikozwe neza. Nimuvuza ingoma, niba ushaka kuvuza ingoma wavuza ingoma, ariko icyo bari bukubaze gusa, ese wazikurikije neza, ese wakurikije uko zivuzwa, ese wanarushijeho, wanahanze udushya twiza twashimishije abantu. Nicyo cy'ingenzi. Ntabwo tugira umuco. Our culture is an enabler. It's not a deterrent. Ntabwo umuco w'Abanyarwanda ari ukuvuga ngo ibi ngibi ni iby'abagabo, ibi ni iby'abagore. Hari ibyo abadamu bashinzwe ko bashoboye kandi bakora neza, ariko bashaka kubikora akabikora nawe neza, baramushimira ahubwo akabasiza umugani mwiza. So ntimugatinye kubikora. Ngewe icyo mbibonamo nicyo ngicyo bavuze. Mfite ingoma, I have a drum. Ingoma si ingoma, ingoma ni imbaraga, ingoma ni igihugu. Mfite igihugu, I have a country, I have power. When you say I have a drum, you know the drum is a nation. Ingoma ya Rwabugiri, ingoma ya Musinga, ingoma ya Kagame, ingoma ni ukuvuga inganji karinga, simbo ikintu, ikimenyetso cyerekanaga ubutegetsi, ubuyobozi n'imbaraga cyari ingoma. So iyo umukobwa muto nk'uyu avuze ati mfite ingoma, ntimukumve. Iyo uri kuvuza ingoma, mbega wenda icyo nabasibye nuko iyo uri kuvuza ingoma uzajya wumva ko ufite imbaraga mu maboko yawe, ufite igihugu cyose, ufite ubushobozi bwose, kubera ko ingoma icyo kimenyetso cyerekana ibyo bintu. Ndumva rero ntabwo muri kwica umuco, kuko umuco wacu ntacyo ubuza abantu. Ubuza abantu gukora ibintu nabi, naho ubundi ntabwo babuza gukora ibintu neza. Yewe ndabona twamuha amashyi menshi kubera icyo tunakeneye natwe. Niyo mpamvu numvaga yuko ni ngombwa ko muza kutubwira mwebwe uko mubibona, kubera ari n'abandi babibona ukundi kuntu. Donc ayo magambo araduha courage yo gukomereza aho ngaho, gukomeza guhanga dusha, gukomeza kubivuza neza. Noneho ndashaka guha ijambo Joseph Bitamba. We ni akora amafilime, avuye mu Burundi ariko inshuti cyane y'u Rwanda. Atubwire uko bihagaze i Burundi nuko abyumva we. Murakoze cyane. Je nagomba kubakeza mu Kirundi. Bon anniversaire. Kandi ndishimye cyane kuba ndi kumwe namwe ngaha, kuko abakobwa ndavuga Ikirundi cyane, nizeye ko mucumva. Abigeme bavuza ingoma je biranshimisha cyane, ko nanje mfite umwana w'umukobwa, ntabwo namubwira ngo ntashobora gukora ikintu kimwe kubera ari umukobwa atari umuhungu. Nagize y'ingoma zo muri Amerika, Imana bo bayita createur, niyihe ingoma umugore atishira bajya abagabo bavuza ingoma bareke kurwana. Ukuvuga bijanye n'ibyo n'imico yo ngaha n'imico y'u Burundi, nasanze hari ibintu byinshi bisa. Kubera iki Imana yoha ingoma umugore wayishira abagabo ikongera ikamubuza kuyivuza ari we yayizanye? Ibyo bintu ntibishoboka. Mu Burundi baravuga ngo umugore ntavuze ingoma, umugabo nibaza ko jewe kubwanje ibyo narondeye, naganiriye cyane keepers w'ingoma yitwa Antime, yarafise nk'imyaka 90, avuga ko kiziririzwa kuvuza ingoma uri umukobwa, ngo n'ingoma ifise ibihimba mu mukobwa. Ndamubaza uno munsi twari mu 2012 uno munsi urashobora kubwira umukobwa ngo ntavuze ingoma, kandi n'izo ngoma muriko muravuza zavugirizwa umwami, nta mwami akiriho, ariko mwabandanije muzivuza. Ni kuvuga yuko zarataye imbuze, zarataye ako karanga uri kuradefanda uno munsi ntabwo kakiriho, kuko umwami yaragiye mubandanya muzivugiriza abaperezida, muzivugiriza abantu. Sinza gusubiramo ibyo Gatete na Albert bavuze yuko ari igihugu, yuko ari religion, ni Burundi nuko bimeze. Mugabo igikuru ni uko
uno munsi nko muri iyo filime nagize muri Canada hariho umugabo kandi ava mu batimbo nibo bagira ingoma nawe yarashizemo abakobwa ukuvuga muzokwama muri ko murahura n'ibibazo nk'ivyo babwira ngo abakobwa ntibashobora kuvuza mbwa uno munsi mu 2019 urashobora kubwira umukobwa cyangwa umugabo w'iki kintu ntacobwira ntumubwire igituma ko muzivuza haheze imyaka 15 hari ikintu cyababaye cyari ikintu cyononekaye ahubwo mwarateje imbere uyo muco naho muri abakobwa abagabo sinzi bari kuzivuza nabo mugabo mwebwe kubona muzivuza je biranshimisha cyane kandi biraza kubishimisha abantu benshi ingoma rero mwebwe mukiri bato na Albert yabicishije ko si iki giti ni rusato ingoma ifise esprit ingoma ni ikintu gikomeye cyane gose niyo muri ko murayifata niyo muri ko murayivuza niyo muri ko muragira gute ifo kubigendera niyo mico nibaza bagomba yuko mugumana kuko sinzi ko ari Gatete cyane Albert yavuze abakoloni kugira bafate batutegeke nk'i Burundi sinzi Rwanda sinzi amateka y'u Rwanda cyane nk'i Burundi barinze kubuza umuganuro uwo muganuro niho ingoma zasohoka zikavuzwa niho bamara amezi nk'atatu mu ishamba bazikora bazikana bagira gute hama bakaza kuzivuza muri uwo munsi umuganuro murawuzi umwe mu wita umuganuro umunsi bakuye umuganuro ukuvuga baciye bakupa link y'umwami na peuple niho bashoboye gutwara subiye mu bya religion naho i Burundi batanguye kubaka amakatedrali ndwi yose ayo makatedrali yubatse aho les hauts lieux du tambour du bombe aho abakera bavugiriza ingoma ni ukuvuga n'umuzungu yarabonye ati ingoma irakomeye ntagiye muri ico kibanza c'ingoma ngo ndayiramplace aba bantu nabo nzoshobora gutwara ibindi biraza kuza félicitations encore une fois pour les 15 murakoze hope sinzi niba ndakomeza mu Kinyarwanda cyangwa mu Cyongereza wowe nk'umuhanzi kazi w'umunyarwanda wowe ubibona gute njye ko mbibona ntabwo ndi bujya ku muco cyane kuko ntabwo njya amenya cyane sinavukiye cyangwa ngo nkurire hano ibyo ngenda noragura n'ibyo numva ngerageza nagiye gutega amatwi aba experts ba culture kugira ngo niyigishe so ndacyari muri urwo rugendo ariko in terms of art icyambere cya byose ikintu kinshimisha ni ukubona umuntu yishimye nta munsi n'umwe nabona abategarugori cyangwa se abakobwa bavuza izi ngoma barakaye kwishima rero ni umuti w'ubuzima ntabwo wajya no muri farumasi ngo nawe ugure so ati iyo ufite impano dufite inzira zacu dushakishirizamo ibi binini by'ibyishimo kuko kenshi usanga abantu bigunze ariko iyo abonye aho ashobora kuririmbira kubyina gukora umuvugo usanga ari inzira nziza cyane abantu benshi niyo banga abantu benshi batazi batari abahanzi njyewe nkanjye nkunda kwihisha nkandika imivugo nkumva ndishimye ngiye mu yindi si pe sinshake no kugumaho abantu bari so iyo abantu bafite ikibazo cya loneliness ariko ukaba ufite uburyo bwo gufata iyi ngoma ukaba wayivuza hari ukuntu umubiri wumva ubaye sibyo nicyo rero kishimisha cya mbere iyo mpuye n'aba bahanzi bazi gukina izi ngoma bo muri iyi ngoma nshya cyangwa se drum uko mwinjiye hano mumeze n'ukuntu mwari hano hejuru muzivuza byari ibintu bibiri bitandukanye kugira ngo umuntu akubone useka ntabwo byoroshye ariko baguha ingoma n'umurishyo maze urebe ukuntu azihirwa akabyina hakumva arirekuye wagira ngo niyo inari irimo kurya n'inyama hari icyo kintu njye nashaka no gutinda cyane imana yaduhaye impano si iyo haje ikintu nk'ingoma kikaguha iyo nzira cyangwa kikaba urufunguzo rw'ibyishimo ariko noneho n'akarusho
ukaba wakoresha ingoma kuzana umugati mu rugo, atari ukuvuga ngo wagiye mu kabari ngo byagenze gute ngo. So for me, art is a tool for social transformation, and art is a master key to healing and therapy udashobora gusanga mu yindi myuga. Buriya n'umuntu ukora muri banki ugenda nibaza aseka ryari, ese ni ryari yumva afite ubuzima 100% seriously, cyetse yumvishije akazi ki cyangwa akabona umuntu ukina ingoma. Turi nk'abaganga. There is more to art than just art. Nibyo hari ibanga ryinshi nyuma y'icyo kintu, nicyo numva njyewe twanatindaho cyane. Nk'umuntu mwawe ingoma ikumariye iki? Wenda njye sinzi kuyivuza, ariko mfite ibindi nkora, ndaririmba cyangwa se nkabyina cyangwa se ngacuranga gitari cyangwa se ngakora imivugo cyangwa se ngakora amakinamico. Ariko ngo mwabonye impano zo gukoresha izi ngoma, njye numva ahubwo twakora uko dushoboye twose kugira ngo tubashyigikire, kuko njyewe hari ukuntu mbona mufungutse iyo mukina izi ngoma nashobora kubabona mu buzima busanzwe. Nk'ukuntu wicaye uyu nguyu hano gutya mu ngoma, urebe ukuntu ahita amera nk'ururabyo rufungutse. So ni urufunguzo kuri twe nk'abantu, uretse nuko ari n'ibintu bifite agaciro mu muco wacu, ariko n'agaciro ku muntu nk'umuntu ku giti cye. Hari icyo ingoma imumariye, hari icyo ubuhanzi bumumariye, hari icyo umuco umumariye, ariko ubukoresheje ute? Aho niho rero bitangira urugendo ukibaza, what's my purpose in using this drum or this guitar? It comes to social transformation. Urakoze cyane hoko. Hanyuma Aline Mutoni we avuye muri ikigega cy'abadamu bikorera, ihuriro muri chambre des femmes entrepreneurs muri PSF, arimo no kwiyangira umurimo kuri twebwe kugira ngo tugeze ku iterambere. Wowe wabivuga wiki? Murakoze, ndabaramukije mwese, mumeze neza, nimwishime n'umunsi wawe. Mwadutumiye kugira ngo muze dusangize ku byiza. Ndibaza niba nibuka neza ingoma nshya yatangiriye i Huye, nanjye icyo gihe nari ndiyo, ariko ntabwo nagize amahirwe yo kuza kuba umwe muri mwebwe, ariko amasomo nayafasheho gatoya. Ku bwanjye ngiye kubanza mbivuge muri sense y'iterambere. Ese iterambere ni iki? Iterambere rigira impande nyinshi, harimo amateka, harimo sosiyete, harimo mu bijyanye n'ubukungu, ibyo byose ndetse n'ibindi ntabashije kuvuga, ubuvuzi, education, uburezi, ibyo byose nibyo bihuriza hamwe bikakora iterambere rihamye kandi rizamara igihe, sustainable development. Igihe hari ikintu kimwe gisigaye muri ibyo ngibyo, ntabwo iterambere rigenda ku muvuduko ryagakwiye kugendaho. Umuco uko mufata ni ikintu gikura, gishobora no guhinduka. Ntabwo twavuga ngo tugumane ibintu byose byari biri mu muco, ibyo twita umuco ngo tubigumane, kuko harimo n'ibyo tureba ubu tugasanga byari bibi. Ubwo rero iyo umuco ukura ugenda uganisha kuri rya terambere, ni ikintu cyo gushyigikira. Nk'uko nari bivuze, iterambere hazamo n'ikintu cy'ubukungu, iterambere ry'ubukungu. Hari umuntu wavuze ngo bituma umuntu azana umugati mu rugo. Bose murumva ikintu gituma abantu bakomeza kubaho. Umuntu w'umudamu turabizi yuko aribo bagize umubare munini w'Abanyarwanda, ndetse hari n'imiryango idafite abagabo bari bubashe kujya guhaha ngo bazane amafaranga mu rugo. Icyo gihe uwo mudamu niba afite iyo mpano yo kuvuza ingoma, yabireka ngo nuko ari umuco, cyangwa yabikora kugira ngo atere imbere, anateze imbere umuryango we. Ku bwanjye numva ari ikintu cyo gushyigikira, kandi n'ababwira ngo courage, kuko ni ibintu byiza.
ni ibintu byiza kuko birabafasha bigatuma mutera imbere ndetse mukanakora na siporo. Nibaza ko atari ikintu cyoroshye, ubwo ni ubuzima murimo murasigasira, hakazamo n'ibindi byinshi. Ubwo rero ntabwo twagera ku iterambere dusize bya bindi byiza biri mu muco wacu kandi bikagomba guheza umwana w'umukobwa cyangwa se umudamu. Ndumva icyo nabivugaho. Murakoze Ingabire, nawe nk'umunyamuryango wa Ingoma Nshya urumva ko n'icyo ushaka kuvuga uyu munsi? Icya mbere ndabanza gushimira abantu bose bamaze kuvuga kuko badushyigikiye. Numva ari ikintu cyo gushimirwa cyane. Ingoma Nshya zifite aho zatuvanye n'aho zatugejeje, ari muri ubwo buryo mwavuze bujyanye n'iterambere rikamere ko maze kuvuga. Twatangiye tuzi ko nta hantu bizatugeza. Iyo natangiye mbere ariko hari abasanzemo bitangira numva ari siporo nk'uko mubivuze, kwishimisha gusa bisanzwe, ntazi ko hari aho bizangeza. Ariko urwego tugezeho bigaragara yuko dufite urugendo rukomeye rwo gukora, dufite ikintu gikomeye cyo gukomeza, kuko tumaze kubona ko aho twavuye n'aho tugeze bigaragara yuko turi gutera intambwe izamuka. Niba twaratangiye twumva ntaho bitugeza, tukaba dutangiye kujya tubona hari icyo dukora mu muryango, kwishyurira abana, kwishyura amashuri, tubasha kwibeshaho mu buzima, tugakora imirimo yo mu rugo ndetse tugakora n'iyo mu Ngoma Nshya kandi bikagenda neza, tugafasha abagabo. Ni ikintu cyo kwishimirwa. Mu buryo bw'umuco twazamuye umuco. Hari uwatubwiye yuko ingoma kera zavuzwaga igihe abagabo cyangwa se hari igikorwa gikomeye mu gihugu kigiye kubaho. Niba ari ikirori kibaye hakavuzwa ingoma kugira ngo bigaragaze ko mu gihugu hari ikintu koko kidasanzwe cyabaye. Muri iki gihe ntabwo bikibaho. Nubwo tubivuze ingoma nk'abadamu cyangwa nk'abakobwa, abagabo bahari n'ubundi nabo ntibagaragara, ntitubabona. Niyo mpamvu dushaka kuzamura uwo muco. Numva hari urwego dushaka kugeraho, muzadufasha kubyamamaza kugira ngo ikibe igicumbi cy'umuco, tubigire igicumbi, tubigire iterambere ryacu kandi bibe n'uburinganire. Nkuko mwabonaga abantu ntabwo bemererwaga gukorera ibintu byinshi nko kubaka amazu, umuco wacu ugenda ukura nk'uko babivuze. Kuba rero uri gukura, natwe turashaka kuwukuza kugira ngo tugire ku rundi rwego. Urwo rwego tuzarugeraho tubifashijwemo namwe kugira ngo mudufashe kubyamamaza, intego zacu tuzigereho kandi koko tuzazigeraho kuko dufite abantu baturi inyuma badushyigikiye. Ndumva rero uburyo bwo gusigasira umuco wacu kugira ngo udasibangana, bifuza ko twazagira igicumbi cyacu cy'umuco kigaragaza Ingoma Nshya kandi nanone bikadufasha kudasibanganya amateka twubatse nk'abadamu ba mbere bavugije ingoma mu Rwanda, bikadufasha kuzamuka ku buryo yenda igihugu nacyo kizatumenya. Nibiba na ngombwa tujye tuvugiriza perezida, ubundi se kuki tutabikora byo mu gihe cy'ibirori runaka. Ndumva icyo navuga, nshimira abantu badufashije kuzamura icyo gikorwa cyacu. Kandi kuri uyu munsi wa anniversaire yacu I have a drum, turashaka ko igera ku rwego mpuzamahanga, tukagira ikaba isoko mpuzamahanga. Tugenda tugira imbogamizi nyinshi zitandukanye kubera mu bantu batarabyumva. Nitugera ku isoko mpuzamahanga bizadufasha kubaka igihugu cyacu, bidufashe no kubaka ubwacu, ndetse na za ngoma ntizisibangana, abantu bose bakomeze babone yuko umuco wacu twawukomeje kandi hari n'aho natwe tugeze. Noela, nicyo wamwunganira mu make? Muri make icyo namwunganira, yewe ndashimira cyane abantu turi kumwe hano kuko ibintu numvise ntabwo ari byo niteze kumva. Nubwo ndi umudamu uvuza ingoma kandi nabijemo mbikunze cyane ndetse numva bizambera n'umwuga, ariko igihe cyose nahoraga numva ko ari kirazira.
ariko abantu turi kumwe hano bampaye icyizere, bampaye n'imbaraga, kuko bose barimo baravuga ko umuco ugomba gukura kandi nta na kirazira ibaho mu Rwanda. Igihe cyose ikintu ushoboye kugikora neza ugomba no kugikora. Rero ndabashimiye cyane kuko baduhaye izindi mbaraga n'icyizere cy'imbere cy'aheza hazaza. Ikindi numva nishimiye nuko igenamigambi ryacu mu Ngoma Nshya rigiye kugerwaho, ndetse tukazagera no ku rwego mpuzamahanga nk'uko duhora tubyifuza. Ingoma yacu ikatugeza kure, ikatubera umwuga ndetse ikatubera n'akazi. Mbwira uno muntu wo mu bikorera ko natwe twihangiye umurimo, nk'abadamu batagize amahirwe yo kwiga, natwe twihangiye umurimo kandi umurimo wacu duteza imbere. Uratubona uko duhagaze uku nguku ni ukubera ingoma yacu. Ntabwo tuba twicaye hano iyo tuguma mu bikari, ntabwo tuba twicaye hano iyo tuguma mu rugo tukaguma turera abana gusa. Yitwa Ingabire Marie Louise, nkaba ndi umwe mu bakarazakazi ba mbere mu Rwanda mu itorero twita Ingoma Nshya. Nkaba nishimiye umunsi wacu twizihiza anniversaire y'imyaka 15 tumaze dukora icyo gikorwa cyiza cyo kuvuza ingoma. Ibiganiro byabereye hano byanshimishije cyane kuko ntabwo nari mbyiteze. Numvaga ko harimo abantu bari buvuge yuko batadushyigikiye nkuko dusanzwe tubyumva, ko hari abantu bavuga ko twishe umuco, ariko nanejejwe no kubona ko abantu babyakiriye, babikunze kandi banaduteye ingabo mu bitugu. Ibyo biratwereka yuko igikorwa turimo gifite agaciro kandi gifite ahantu kizatugeza. Iterambere ryacu tuzarigeraho, igenamigambi dufite tuzarigeraho ko dufite abadushyigikiye. Uyu munsi ndumva nishimye cyane kubera isabukuru ryacu nk'abakarazakazi ba mbere mu Rwanda. Imyaka 15 tumaze tuvuza ingoma, twakoze igikorwa cy'indashyikirwa. Twatangiye tubona bigoranye, bikomeye, tutazabigeraho, tubona ari ibintu bidahabwa agaciro, ariko ku rwego tugezeho, imbaraga zacu twakoresheje, ubushobozi bwacu twakoresheje no guhanga udushya, tubona hari aho bimaze kutugeza. Tubona intambwe tugenda tuzitera, tuzamuka uko bwije n'uko bukeye. Uyu munsi rwose ndumva unshimishije cyane kandi ndumva mfite imbaraga, mfite n'agaciro ko ibyo niyemeje nzabigeraho umugore uvuza ingoma. Ibyifuzo dufite nuko kuvuza ingoma byaba umurage w'abana bacu ukagera ahantu hose. Ikindi cyifuzo dufite nuko ibihangano byacu byagera ku rwego rw'igihugu, uburyo ahantu hose badutumira kandi tukagaragaza ubushobozi bwacu, ndetse tukitabira n'amasoko mpuzamahanga kugira ngo tugere ku iterambere dushaka. Kuri uyu munsi w'isabukuru ryacu nk'Ingoma Nshya, ndashimira cyane abantu bagize igitekerezo cyo gutangiza iki gikorwa cyiza, cyane cyane kizemo Gakire Kate Seodile warwanya urugamba rutoroshye. Anashimira icyahoze ari Kaminuza Nkuru y'u Rwanda yaduhaye ahantu ho gutangira gukorera, kuko niho twatangiriye iki gikorwa, baradufashije. Ndashimira n'abantu bose bitabiriye ibiganiro twakoranye uyu munsi kuko byateje indi ntambwe mu kwagura ibitekerezo byacu. Murakoze. Kuri iyi anniversaire yacu, yewe nkanjye nk'umudamu uvuza ingoma ndanezerewe cyane. Nubwo yewe naje nyuma, naje 2008, ariko bagenzi banjye bambanjirije, ndishimye cyane ko batangije kino gikorwa cyo kuvuza ingoma. Kuba ndi hano muri iyi sare, nahuye n'abandi abantu banyuranye batanavuza n'ingoma, tukabasha kuganira, nkumva icyo bavuga ku mugore uvuza ingoma. Byanejereje kandi byampaye morale n'imbaraga nyinshi zo kuvuza ingoma, ndetse n'izo kubwiriza abana batoya kwiga ingoma. Muri make rero uyu munsi urashimishije cyane ku buryo ntago nabona urwego mbivugaho pe, ntago nabona urwego mbivugaho, ariko mwumve ko nishimye kandi shimiye n'abantu bose badushyigikiye, shimiye n'abantu bose bitabiriye ibiganiro byacu, bari bwitabire n'imikino yacu nimugoroba n'ibindi byose turi bukore, kandi shimiye n'abantu bose bazakomeza kudutera ingabo mu bitugu. Murakoze.